Paul Kagame yavutse tariki ya 26 kwezi kwa 1957 avuka ari umuherezi w'abana batandatu mu muryango wa Deogratias Rutagambwa na Asteria Rutagambwa. Paul Kagame yavukiye Nyarutu mu yahoze ari komini Tambwe prefecture ya Gitarama uwo mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo. Mu 1959 umuryango wa Kagame wahunze itotezwa ryakorerwaga abanyarwanda mu bwoko bw'abatutsi ujya kuba mu majyaruguru y'urasirazuba bw'u Rwanda, aho amaze imyaka ibiri mbere yo kwerekeza mu nkambi ya Nshungerezi iri mu gace ka Toro muri Uganda. Kagame icyo gihe yari afite imyaka 5 y'amavuko. Mu buzima bw'ubuhunzi niho yatangiriye amashuri, ndetse ku myaka 9 yimukiye mu ishuri ribanza rya Rwenguru aza kurangiriza anafite amanota meza bimuhesha kujya kwiga mu kigo cya Ntare. Nyuma yo gusohoza amashuri yisumbuye, Paul Kagame yasuye u Rwanda ahura n'abagize umuryango ariko yarikandagiraga bitewe n'uko ari yinjiye nk'impunzi. Yasubiye muri Uganda aza kongera guhura na nyakwigendera Fred Gisa Rwigema we n'abandi basore b'impunzi bihuza n'ingabo za Museveni wari amaze kwinjizwa mu bagize guverinoma y'inzibacyuho bashaka gukuraho ubutegetsi bwa Milton Obote. Kagame na Rwigema barafite intego ya mbere yo kurwanira impunzi z'abanyarwanda bicwaga na Obote, ariko banafite umugambi wo gushaka ubunararibonye bwazabafasha gusubira mu gihugu cyabo bagatahukana izindi mpunzi. Mu 1946 ingabo 12 zirimo abanyarwanda 500 zafashe Kampala. Museveni amaperereza amaze Kagame na Rwigema bashyirwa mu gisirikare. Paul Kagame yashakanye na Jeannette Kagame Nyiramongi mu mwaka w'1949 babyirana abana 4 abahungu 3 n'umukobwa umwe. Abanyarwanda bamenye neza izina Paul Kagame mu 1990 ubwo yari mu batangizaga urugamba rwo kubohora igihugu byanagije kwihagarika rya Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Nyuma yo guhagarika Jenoside yakorewe Abatutsi, Paul Kagame wari ufite ipeti rya Meja Jenerali mu gisirikare yabaye Visi Perezida ndetse abaminisitiri w'ingabo icyarimwe ku butegetsi bwa Pasiteri Bizimungu mu kwezi kwa gatatu k'umwaka w'2000. Wari Perezida Bizimungu yareguye mu matora yo gushaka kumusimbura mu nzibacyuho. Inteko Ishinga Amategeko yatoye Meja Jenerali Paul Kagame wari Visi Perezida. Abaperezida kuvugwa kugeza uyu munsi, Perezida Kagame ni umuperezida wa gatandatu utegetse u Rwanda kuva rwabona ubwigenge. Mu kiganiro n'umunyamakuru wa Daily Telegraph, Perezida Paul Kagame yigeze kuvuga ko arya amasaha make ku munsi kubera akazi kenshi n'ubushake agira bwo kwiyungura ubumenyi. Iyo benshi bakeka ko ibyo bituma agira impano idasanzwe yo kuyobora u Rwanda. Ushobora kwibaza ngo Perezida Paul Kagame ubusanzwe ninde mu bijyanye n'imitegekere y'u Rwanda rwakunze gutegekwa n'abimakazaga amacakubiri? Abanyarwanda bamuzi nk'umuntu washoboye kuzana umwe n'ubwiyunge mu Banyarwanda mu byabonekaga ko bidashoboka mu icyo gihe. Perezida Kagame abaturage bakunze kuvuga ko imvugo ye buri gihe ari yongiro ni umunyamuryango w'ishyaka RPF Inkotanyi riri ku butegetsi kuva 1994 ndetse ubu niwe chairman wa RPF. Perezida Kagame ashimwa n'amahanga ko ari umuntu wasubije umugore ijambo mu Rwanda ndetse umwana w'umukobwa ajya ku isonga, ateza imbere uburezi buri mwana wese mu Rwanda ariga, ndetse ku butegetsi icyizere cyo kuba umunyarwanda cyarazamutse cyane. Perezida Paul Kagame ni inshuti y'urubyiruko, ni gake uzajya hari bunyure Kagame mu ndirimbo zishyushya abantu ntiwumve bavuga bati muzehe wacu turamukunda. Urebyeho Perezida Kagame yavanye u Rwanda n'aho rugejeje, yaba Rwanda rusanzwe ndetse n'abahanzi bati turi kumwe nawe. Zimwe mu mbwirwaruhamwe za Perezida Kagame zagumye mu mitwe y'Abanyarwanda harimo kwanga agasuzuguro no kwihesha agaciro. Abanyarwanda bemerewe bahitiramo ko bagomba kubaho. Abanenga u Rwanda ku butegetsi bwa Perezida Kagame bavuga ko atihanganira abamunenga, ndetse mu gihugu ngo yacikishije amajwi yose y'abashaka kunenga ibitagenda. Perezida Kagame ntawavuga ibyo byose ngo abisoze kuko ibikorwa yakoze ni bigari, yihebeye gutanga imbaraga ze mu iterambere ry'u Rwanda. Ubuzima bwiza, amahoro, umutekano, umwe n'ubwiyunge n'ibindi ntagereranywa yagejeje ku gihugu. Perezida Kagame mu bayobozi yabo bahorana n'abatamugeraho kenshi, uwo muganiriye wese usanga bose banyuzwe n'imiyoborere ndetse no kutihanganira abadahihibikanira umuturage. Unyuze muri bamwe bose bagize umuco wo kumva umuturage, uwanyuze mu gisirikare yashaka kumvikanisha agaciro gahabwa umuturage usanga agira atafandi ibintu bimenye byabo bibi. Abasivile bati his excellence abyumvise ko umuturage atahawe umugeneye twavuga ngo iki? Perezida Kagame yizihije imyaka 36 mu gihe amahanga yose muri iki gihe ahanze amaso u Rwanda kubera ibikorwa ntagereranywa by'iterambere, ibikorwa remezo, amashuri, ubuzima buteye imbere, uburezi kuri bose ndetse n'ibindi bikorwa byinshi.